telefone. Ayo guys, reka tubereze ikaze muri za smash kuri munsi wa buri cyumweru, tukaba tubifuriza kugubwa neza aho muri mu bice bitandukanye bigize igihugu cyacu, amajyaruguru, amajyepfo, ibirasirazo ndetse n'iburengera bwaryo, na hano mu mujyi wa Kigali, ari nako abari hanze y'igihugu bumva neza ikinyarwanda by'umwari ko abanyarwanda. Tubabwira tuti mugire amahoro neza cyane. Ubwo tujye kuganira ku ikipe ya Manchester United, ni ikipe nayo iramukanye amakuru menshi cyane atandukanye. Reka duhare ku mustari muto cyane w'umunyargentine Alejandro Garnacho, uyu musore w'imyaka 18 rero byinshi bikomeje kugenda bimusunikira ku kazuza kiwe mu ikipe ya Manchester United. Amakuru turi gukura kuri Fabrizio Romano ati ni icyizere cyinshi cyane Manio dirushya na Alejandro Garnacho mu nzira nzima. Ibiganiro birajya mbere kuva muri Kamena babimusaba. Uyu musore nkaba nakubwira ko kuva yakora match nziza cyane bakina n'ikipe ya Real Sociedad mu mikino ya Europa League, akaza kuva n'ikipe ya Maniu ndetse kandi mu mikino ya Carabao Cup akagenda yitwara neza. Igihe cyose yagiye abona umwanya wo kuza mu kibuga nk'umusimbura, yagiye yitwara neza cyane, byatumye abafana b'ikipe ya Maniu by'umwihariko n'abayobozi bishimira imyitwarire y'umuvandimwe. Ku mutoza Erik ten Hag we, reaction yiwe always ihora nziza cyane ku basore bakiri bato nk'aba ngaho, kuko n'abasore akunda koresha cyane kuko bumva ibyo ababwira neza cyane bakanabishyira mu bikorwa ukabishaka. So rero Alejandro Garnacho nk'umwe mu basore bagize akamaro kesa ku ikipe ya Manchester United mu gihe bari bagize ikibazo cy'imvune ku musore witwa Anthony, wagiye wifashishwa kenshi gashoboka ariko akitwara neza cyane. Uyu muvandimwe wanakubwira ko ikipe ya Mani iri kumuteganyiriza ibyiza by'umwihariko kukuva ku mushahara wa yahembwaga, navuga ngo ni amafaranga make cyane ku ruhande rwe, amafaranga angana n'ibihumbi 5000 by'amapound yahembwaga ku cyumweru, bishoboka ko kontra ye nshya. Nubwo yari afite kontra y'igihe kirekire, ariko Mani irashaka kumwongerera kontra bakamuvana ku mafaranga 5000 yahembwaga bakamushyira ku 50000 azajya ahembwa. Ubwo nuvuga ngo ni ukongera umushahara, wenda bakaba bakongeraho n'imyaka nk'ibiri kuri kontra afite, kuko n'ubundi yari afite kontra ndende. Ubwo rero amasezerano mashya y'umusore ashobora kuza gusinya biraza gutuma n'ubundi agatubuse kinjira maze kuri uyu munyargentine unatekerezwaho neza cyane, urebwa neza ijisho ryiza n'uwo bita Lionel Scaloni umutoza w'ikipe y'igihugu Argentine. Nubwo atamutwaye mu gikombe cy'isi, gusa n'umutoza ukomeza kugenda amwereka ko umunsi ku munsi akurikirana ibyo akora kuri uyu muvandimwe rero muto cyane Alejandro Garnacho, akazoza k'ikipe ya Manchester United ndetse n'ikipe y'igihugu Albe Celeste ya Argentine. Reka dutegereze turebe rero uko biza kugenda muri kome, tuze kutubwira ese uyu musore gusinya kwe ku ikipe ya Manchester United hari icyo biraza gufasha, ese biraza gutuma yongera kompensiyo kuri aba ba winga b'ikipe ya Manchester United, cyane ko n'umusore ugaragara kandi prolifique cyane. Ubwo twizere neza ko ikipe ya Manu idiriraza kuba igendamo neza cyane. Cristiano Ronaldo reka rero tunyarukiraho rero kabambe hatari umunya Portugal kapiteni wa ekipe y'igihugu uri mu gihugu cya Qatar uri kumwe na ekipe yiwe igihugu Selecao. Uyu muvandimwe aganira n'ikinyamakuru Telegraph rero bitandukanye byinshi yagiye atangaza, ariko ubwo n'ubundi nyuma yuko amakuru yagiye avuga ko ikipe ya Manchester United igomba kubimufatira imyanzuro nubwo tutaramenya ngo ni iyihe. Uyu muvandimwe rero bamubaza ku bigendanye na interview yakoranye na Piers Morgan, yagize ati igihe cyo kizahora uko ku bwawe ku ruhande rwawe bisa n'ibyakoroha guhitamo igihe nyacyo, rimwe na rimwe mwandika ukuri ubundi mukabeshya, simfite impungenge ku by'abandi bantekerezaho, njye mvuga igihe nshakiye. Cristiano Ronaldo ku gihe yavugaga cyangwa se timing yavugaga ntabwo ari timing wenda yo kuvuga ngo igihe agiye gukinira ikisi cyangwa icyo ari cyo cyose, ni timing y'igihe, ni uvuga ngo igihe yahisemo cyo kuvugira ibyo yavuze muri ya interview yagiranye na Piers Morgan. Ni uvuga ngo abantu bose baravuga bwa se igihe yavugiye ibi bintu cyaba ari igihe nyacyo, cyane ko n'umusore wari uri mu bihe navuga ko bitari byiza mu kibuga, ndetse kandi akaba ari ibihe yari agiye kujya mu gikombe cy'isi. Abantu benshi cyane bahuje rero ibintu byinshi baravuga bati ya Ronaldo mu makosa yaba yakoze ni ukuba yavuze ibintu mu gihe kitari nyacyo, yakaba yarabivuze wenda yaravuye mu ikipe ya Manu cyangwa se wenda yararaseze n'umupira, biranashoboka byose. Ariko Ronaldo we avuga ko iby'igihe yavugiye ibintu nta kintu bivuze ku ruhande rwiwe, ndetse kandi banagize gutya bamubaza kuri video yiwe n'uwo bita Bruno Fernandez, agira ati twari twakinnye icyumweru cyashize indege yari yakererewe cyane, namubajije niba yaraje n'ubwato, mumbabarire mwibaze abakinnyi ibinyekere ibinyerekeye mubaze iby'igikombe cy'isi gusa. Uyu muvandimwe rero Cristiano Ronaldo ubwo ngubwo ari kwihanangiriza abanyamakuru bakomeje kugenda babaza abakinnyi aho bagiye hose, uwo bita Lindelof agiye muri Suwede bakamubaza ati Ronaldo uramuvuga iki, Rafael Varane mu gihugu cy'Ufaransa amubaza Ronaldo, abakinnyi bose bakinana na Cristiano Ronaldo bakagenda babaza ibigendanye n'uyu muvandimwe warakomeza kugenda yihanangiriza abanyamakuru babwira ati mumbabarire mureke kugira gutya mumpuzahuza n'ibyo bintu byose, abakinnyi mubarekere uburenganzira bwabo, mubabaze ahubwo wenda ibiberekeye mureke kuba kubinjiza mu buzima bwanjye bwite. Ronaldo
ikigaragara byo nuko numwe mu bakinyi navuga ko muri iminsi urimo urahura n'akazi katore cyane cyane na critique ziva imande n'imande ubwo ariko nawe nk'umuntu mukuru agomba kumenya uburyo yitwaramo neza cyane nubwo benshi bagiye ba nenga uburyo PRA ikora cyangwa se uburyo nawe ari kugenda yitwara muri ibi byose ariko nyeka ko nawe ari umwe w'ukugenda wigisomo ry'uburyo agomba gutwaramo ibintu nk'ibyo ngibyo byose tugaruka rero ku kazoza kiwe ndetse n'ibihuha bimuvugi bivuga kuba yasuka mu ikipe ya Manchester United umuyobozi w'ikipe ya AS Roma rero wo bita Thiago Pinto aganira n'abavandimwe hariya mu gihugu cy'Ubutaliyani agira ati Cristiano Ronaldo ntago yigeze aba mahitamo ya AS Roma na kintu kizima kirimo ntitwigeze tugirana ibiganiro habi wandi impamvu babihuza nuko njyewe na Mourinho twembe turi abanya Portugal kimwe na Ronaldo gusa sibyo Roma ntago ubwa mbere yabivuzwe kuri Cristiano Ronaldo numwe muri transfer zishize mbere y'uko aza muri ikipe ya Manchester United yagiye avuga mu ikipe ya AS Roma bivuze ngo uyu muvandimwe kuba akomeje kugenda asunikirwa mu ikipe atandukanye byo birumvikana arasunikirwa muri Roma arasunikirwa mu ikipe ya Arsenal arasunikirwa mu ikipe ya Sporting Lisbon ni henshi cyane havugwa ndetse n'ikipe ya Madrid nayo irimo iramuvugwaho bivuze ngo uyu muvandimwe niba Roma rero bivuga ko yamutekerezaho harimo niyo n'icyo kintu kigishoboka ko ari impamvu irimo abanya Portugal benshi harimo umuyobozi wa ikipe Tere uyungu ipinto ndetse n'umutoza by'umwihariko Jose Mourinho banga abanyamwe ikipe ya Real Madrid bivuze ngo rero Ronaldo turaze gukomeza tugende tubona henshi cyane bamusubikira mu gihe atarafata umwanzuro nawe yo kuvuga aho agomba kuba yerekeza gusa ntago ariho nyine biri kugenda bivuga kuko ikinyamakuru Mail Sport nacyo cyazanye inkuru yacyo yihariye bavuga bati Ronaldo yisabiye Real Madrid ko yayizamo kubafasha amezi atatu mu gihe Karim Benzema atarakira imvune Icyo abantu bose bari kwibaza Perez yakemera gukorana n'uyu mukambwe cyangwa kuko ibigaragara byo nuko Perez uburyo ari kubaka ekipe ni umuntu uri kubaka ekipe ikompeta ubu ariko amaso cyangwa se focus uvanga intumbero n'igihe kiri imbere igihe kiri imbere niyo mpamvu ubona uzana Vinicius arazana Kamavinga akamwasosiyaho uwo bita Chouameni akaba afite Rodrigo ndetse ubona ko arimo arashaka uburyo yazana umukinnyi uza gusimbura Karim Benzema biragoye rero kuba ababyaza kutwaza kubona Ronaldo aza mu ikipe ya Real Madrid mu gihe yabaje gusimbura uyu mukambwe mugenzi we Karim Benzema basa naho bari muri age zimwe simbona rero umuvandimwe Perez yongera kwikururira Ronaldo cyane ko navuga ko Ronaldo uri muri situation itoroshye cyane cyane ku maikipe akomeye yose agomba kugenda asa naho amwuhunga bitewe n'uburyo nawe ari umukinnyi navuga ko mu kibuga nubwo ashobora kuguhereza ibirenze ibyo abakinnyi babesha bafite ariko abenshi batinya imiterere ye ni umugabo uri ugira igo ihambaye cyane ku buryo n'abatoza bafite amazina mato cyane bamutinya bigorana cyane kuba wavuga ko wenda nko kurugero nk'ikipe Arsenal ishobora kuvuga ngo Arteta araza ku managing Ronaldo mu gihe wenda yabasanzwe afite groupe twara nabonye n'abantu nka Aubameyang baramunaniye kuba managinga niyo mpamvu ubona ko no ku Rwanda rw'uyu muvandimwe Arteta ntabwo nawe biri kugenda bimugora Ronaldo rero ni umugabo navuga ko kuri ubu ngubu mbona byagorana ni kuba yakinjira mu ikipe ya Madrid gusa kubigendanye na management iwe asinyibonamo ikibazo cyane kubera umutoza w'ikipe ya Real Madrid ifite Gareth Ancelotti n'umugabo uzi kumbi ukubana n'abastari ndetse baranabanye na Ronaldo mu gihe cyashize 2014 batwana Champions League nkeka ko wenda ku ruhande rwa Ancelotti byaba byiza cyane kubona Ronaldo ko hari byinshi yahereza ikipe ya Real Madrid ndetse by'umwihariko ku busatirizi bw'ikipe kuba idafite Benzema kuri ubu ngubu turabona ko ari ikipe iraza guhura n'akazi katoroshye cyane mu mikino ya Champions League ndetse no muri championat ariko simbona Perez gera gutekereza kuba yazana uyu mugabo n'imyaka amaze kugeramo ahubwo Ronaldo genda mubona ari umugabo ushobora kubenda yatekereza kuba yakongera guhindura page akaba yakerekeza mu ikipe yabatasubiyemo bundi bushya mbere y'uko wenda yakerekeza mu kurita yaringa kwiwe muri comment tuganire utubwire se Ronaldo urabona ari he ikipe yamubera nyuma yo kuva mu ikipe ya Manu cyane ko bivugwa ko muri uku kwa mbere biraza kurangira rwose isohoke mu ikipe ya Red Devils Ubwo rero tukaba twitwa The Urban ukore subscribe niba uri mushya ukande like niba waryohewe kandi ubwo unasharinga kuri bagenzi bawe unakande kuri kakazogera kugira ngo inkuru riza nshya ubashe kuyibona nitwa Matampi shema kuri kamera amahoro